Kamarayika kanjye, akira indamukanyo yanjye yera kurusha isimbi, ishyushye kurusha izuba, iryohereye kurusha ubuki, ikuzaniye ibyishimo n'umunezero uyu munsi. Ndagukunda. Maze nubwo aka ka SMS kameze nk'agashije, ariko kuzuye ukuri k'urukundo ngukunda. Ndagukunda mutima wanjye, buri gitondo gihe kikubera umuhamya w'urwo ngukunda. Nkwifurije kugira umunsi mwiza mukundwa. Waramutse neza mukundwa, naraye ngenda ijoro ryose ngira ngo buke ngeze ku mutima wawe, maze nguhe akabizu ko ku gahanga, nkwifuriza umunsi mwiza. Ndagukunda nta buryarya, wowe bwiza butavugwa, wowe nkunda bitavugwa, rukundo rwanjye njye narazwe. Mu buto bwanjye ubu ni wowe, none hanjye ubu ni wowe, kubaho kwanjye ubu ni wowe, mubo nabonye njye mbona we. Bibiliya ivuga iki? Urukundo rurihangana kandi rukagira neza, urukundo ntirushira, urukundo ntirugira ishyari, ntirwirarira, ntirwiyemera, ntirwitwara mu buryo buteye isoni, ntirushaka inyungu zarwo, ntirwivumbura, ntirubika inzika y'inabi rwagiriwe, ntirwishimira gukiranirwa ahubwo rwishimira ukuri, rwita kuri byose, rutwikira byose, rwiringira byose, rwihanganira byose, urukundo ntirushira. Muri biri babisaga Abakorinto ba mbere umutwe wa 13 umurongo wa 4 kugeza ku wa 8. Nanone kandi urukundo ntirushira kuko ruzahoraho, ruhora rwiyongera, nirwo rwunga abantu mu buryo bwuzuye, ko rwihangana rukababarira kandi rukagira ineza. Ibi nabyo wabisanga mu Bakolosayi 3:14. Abantu bakundana urukundo bagira ubushuti ndetse n'urukundo rudashira, rukaramba kandi bakabana bakundana. Kugira inshuti magara ya hafi benshi bita besto, best friend, bestie mu ndimi z'amahanga, ntabwo biba mu bantu gusa kuko no mu matungo bibamo, cyane cyane nko mu nka, kuko ubushakashatsi bushya bwabigaragaje. Urukundo rutuma umuntu atuza mu bwenge kandi akagira ibyishimo. Ese nk'uko ikiremwa muntu gikenera urukundo, gukundwa, gukunda, ku matungo ko byagaragaye ko nayo abikenera, yungukira muki? Iyi ni BKO jye Bill Kajibwami. Ikaze. Ubushakashatsi buherutse gukorwa muri kaminuza ya Northampton mu Bwongereza bwerekanye umubano umeze nk'uw'abantu hagati y'inka. Bwerekanye ko inka zifite ubushuti bukomeye hagati yazo, kugera aho usanga inka ifite inshuti magara bagendana bimariyemo, bimeze nka besto cyangwa best friend mu bisanzwe. Ubushakashatsi bwateye ahanini n'impaka zatewe mu Bwongereza ku cyiswe amata y'amata, aho abafite inka ziri hagati y'300,000 na 800,000 benshi mu nganda z'amata bashyigikira amata y'amata mega, ko babonwa nk'igisubizo cyo kuzamura irushanwa rikunze kuba kode yo gutanga amata ku biciro byo hasi ku kigero cyari gisanzwe. Ubushakashatsi bwibanze ku nka zo mu rugo n'iz'ubworozi cyo cyarimwe, bikunze kuboneka mu matsinda mato nk'uko byagaragajwe n'imibare myiza y'imibereho. Urugero, inka zororerwa hamwe zigumana ubumwe bukomeye ubuzima bwose ugereranyije n'inka zatandukanyijwe. Umushakashatsi Krista Marie Mcirena yiyemeje gukora ku ngingo yakorewe ubushakashatsi ku kuntu ubusabane bufite akamaro ku mibereho y'inka mu bucuruzi bunini bw'amata. Amaze gushyira ahagaragara ibyo yiboneye mu bworozi bw'inka, Mcirena yahisemo kubanza kumenya inka nziza kurusha izindi. Ibihumbi byinshi byakurikiranye byanditsweho ku nyamaswa zirisha, ziruhuka kandi zigaburirwa. Yashakaga izindi zamaraga igihe kinini hafi yazo. Uyu mushakashatsi yabonye ko mu buryo busobanutse imibereho ko hejuru kuri 50% inka zikunda kumarana umwanya munini n'izindi nka zene wazo. Ubukurikiye ubushakashatsi yitegereje ingaruka zifite cyangwa imyitwarire yo gutandukana kw'amashyo. Bafashe inka 11 zigizwe n'6 zifitanye isano. Inka zitandukanyijwe n'ubushyo, imwe mu minota 30 hamwe na mugenzi wayo bakundana, n'ebyiri mu minota 30 hamwe n'inka idakunzwe. Ibyavuye mu bushakashatsi byagaragaje ko inka zitandukanyijwe n'inshuti zazo zerekanaga ko mu mutima udatuje habe na gato kuruta igihe yari imeze ikiri kumwe nayo. Ese inka nazo zigira ibibazo? Mu rwego rwo gushaka amata agezweho, inka zikunze gutandukanwa n'ubushyo bwazo. Hashobora kubaho igihe gito cyo gutandukana, nko mu gihe cyo kugenzura buri gihe kw'abaganga cyangwa kwigunga nyuma yo gukamwa cyangwa igihe. Inka nazo zifite ibibazo. Mu rwego rwo gushaka amata agezweho, inka zikunze guhura no gutandukanywa mu bushyo bwazo. Hashobora kubaho igihe gito cyo gutandukana, nko mu gihe hagenzurwa igihe cy'abaganga cyangwa kwigunga nyuma yo gukamwa cyangwa no mu gihe cyo gukama. Gutandukana bishobora kandi kuba mu gihe kirekire. Mu bucuruzi birashoboka cyane cyane mu buryo bw'ubworozi bw'ibanze. Hari inka z'amata zashyizwe mu byiciro ukurikije ibiciro by'umusaruro zitanga. Urugero nk'inka zonsa zishyizwe hamwe kandi zitandukanyijwe n'izitari konsa. Hariho ibimenyetso byinshi byerekana ko gutandukana kw'amatungo magufi y'igihe kirekire bishobora gutera imihangayiko. Bigaragazwa no kwiyongera kw'ijwi, kurwana ndetse no gusakuza no kuzamuka kw'itera ry'imitima yazo. Guterana n'isoko yo hejuru yo guhangayika. Inka ziteranyirijwe hamwe hagati y'inshuro 4 na 12 mu mwaka. Buri mpinduka isobanura kugendagenda mu biciro by'imibereho y'itsinda rishya, bigatuma bigora bidasanzwe inka ishyiraho imibare myinshi mishya nk'uko byasobanuwe na Mcirena. Guhuriza hamwe inka bifitanye isano akenshi no kwiyongera k'ubugizi bwa nabi mu gihe abantu bagerageje kwerekana umwanya wazo mu ngero z'ubuyobozi. Inyamaswa zigomba guhatanira kubona umutungo w'ingenzi nk'ibiryo kugira ngo ziruhuke mu matsinda akunze kuganzwa n'abantu. Guhangayikishwa n'izo mpinduka mu matsinda bishobora kugira ingaruka zikomeye ku buzima bw'imibereho myiza y'inka zitanga amata. Ingaruka mbi zo gusubiranamo zirakaze cyane ku minsi yazo ya mbere yo kumenyekanisha, ariko bizakomeza kugera igihe urwego rw'imibereho rwiyumva. Ibi birashoboka gufata ahantu hose hagati y'ibyumweru 2 cyangwa 3. Inka zigira ababesto. Abashakashatsi bafashe inka hamwe y'inshuti zazo zakunze kuba ziri kumwe, hanyuma bazitandukanya by'ibyumweru 2 mbere yo kongera kuzihuza. Kimwe n'ingaruka zo gutandukana mu gihe gito, inka zerekanye impinduka mbi mu myitwarire yazo, ubuzima, imibereho myiza n'umusaruro. Ariko iyo bongeye kuzihuza na ngenzi zazo zimarana igihe zirisha kandi zishimye. Zagaragaje ibimenyetso byinshi by'ubusabane, ubushuti bwazo bwakomeje neza nta gitega. Imibanire myiza yari yaramenyekanye mbere yasaga nkaho yacitse nyuma yo gutandukana igihe kirekire. Byongeye kandi nyuma yo guhura inka zasaga nkaho zongeye kugirana umubano wazo. Ibi byavuga ko inka zisabana nyuma y'igihe cyo gutandukana ugereranyije na mbere yo gutandukana. Inka zikunze gutekerezwa nk'inyamaswa zidafite ubwenge, hamwe n'agaciro kazo muri sosiyete yacu nta kintu kirenze zitanga. Uretse gutanga amata, inyama n'ifumbire. Ariko ubushakashatsi bw'ibanze bwakozwe na Krista Marie Musirena byerekana ko nk'abantu ubusabane hagati y'inka ari ikintu gikomeye. Iyi ni BKO, nge Birikajya Ubwami. Kora subscribe, like, share na comment. Iyi ni BKO, nge Birikajya Ubwami.